Mede ekipe y'igihugu amavubi imaze iminsi muri forme Seychelles imikino ibiri bitego 10 gutsindira Ethiopia mu rugo gutsindira Congo mu rugo niki cyanditse muri ekipe y'igihugu Urebye twa dufite ekipe nziza kuva kera ariko ni kwa kundi tu harije mugira mu bihe bibi na hari nige muba mu bihe byiza no kuvuga ngo naguhora ukina neza cyane guhora ubona noza result nziza mukuru nicyo ni kuri yabimeze football ni kuri yameze naguhora ukina neza none niba tugeze mu bihe byiza no kuvuga ngo ubu nicyo giye cyacyo ariko medi kuba mufite aka kanya wenda umutoza muvugura uri mirumwe w'umunyarwanda byo hari cyo bibongera muri vestiaire oka kuba ufite umutoza mu marenye giye kinini nawe birafasha kwa tuba tumuzina wazabakinya afite ni ibintu byoroshye abazi umukinyi ahantu akina na n'ikintu yafashe ikipe ni ibintu byiza cyane medi partnership yawe na Jacques Tuyisenge si kenshi uzabona yabuze igitego ni umukinyi ukina gute muziranye mu buhe buryo kuva muri Gor Mahia sinzi mpamvu mvuga kuva muri Gor Mahia ariko ngenzi ko Jacques twakinanye muri police kandi ni umunyarwanda twakinanye kuri equipe nationale sinzi mpamvu mwereka muvuga Gor Mahia kandi hari equipe nationale niho twahuriye ukumva twahuriye mu Rwanda mbere yuko nsohoka kujya muri Gor Mahia twakinanye muri police ni umwataka nkanje ni ukuvuga yagiye muri abataka babiri ni ukumvikana n'ubumvikane hagati yanyu numa itambona ibitego ariko mutumvikanye nabyo mwabona n'umukinyi ukina gute nyine mu buryo bw'imikinire côté fort ya Jacques ni iyi côté fort y'umwataka wese ni ibitego sinzi mpamvu wambaza icyongere kandi ubizi ejo bundi yatsinze igitego nagumvishe niyo côté fort y'inziza hanyuma muri no Messi Haruna Niyonzima mwakinye muri Simba wageze wendi atari mu bihe byo byiza za kugaruka muri forum muri equipe nationale ngira ngo ni ngumwe ngiye gukina na uri muramubona gute Haruna noneho kubijyanye na equipe nationale ni captain w'igihugu equipe nationale urabizi turamuzi yagiye ari kuri forum eva ni umukinyi mwiza pe ariko yagiye ibintu bimera nabi ukumva ko ata ejo udafite ibihe byiza cyangwa utumvikanye na club yawe harimo utuntu duke duke bataragu gufashamo ni kuri yabimera nyine football ni ukuvuga ugomba kuba ufite morale kugira ngo ukine neza Medi mujya gutangira campaign yo gushaka itike yo kuzajya mu gikombe cya Afrika ndetse na World Cup ni iki mwaganira hagati yanyu na bintu byinshi ubusanzwe mugomba kuba ari ikipimo mugomba gukunda na mugashyamo urukundo hagati yanyu nicyo kintu cyambe kandi mugomba kumvikana uko tumaze igihe dukina hagati yacu tuba tumenyeranye tuzi niba ndi gukina ahantu runaka hari ukuntu ba mbanzi ukuntu nsaba baro n'umukinnyi mugenzi wanjye ababizi ni ukuvuga ikintu cya mbere motivation niba iri muri ikipe na communication mu ikipe biradufasha cyane umutoza Eric Nshimiyimana aherutse gukora ubusesenguzi avuga ko akurikije amavubi wenda yo mu myaka nk'itanu iheruka aho ni ikipe ikomeye ishobora no kujya muri kan na Medi Kagere ni kabibona rega twebwe nk'abakinnyi ntago wamenya aho uri buge ariko ikintu cya mbere ugomba kuba ufite ubushake no kwitanga cyane niba ari ikintu ushaka ugomba kwitanga nk'uko ibibona urabona iyi kipe koko izatugeza muri kane nago navuga ngo izatugeza muri kane kuko nago ndi imana nago wamenye biri buze imbere nukuri icyo tugomba gukora ni ukwitegura turebe ko match yose tubonye tugomba kubona amanota kugira ngo tugere muri kane nago reba kane utaragera ubanza match ya mbere niwe ubonye insinzi ugashaka iyindi kuri ariko medi tubwire wenda mbere yuko dusoza mu buryo bw'imikinire ni iki ubona cyahindutse mu mavubi cyahindutse mu mavubi yego nsubije mu kandi cyo nakubwiye hari igihe uhora mu bihe bibi akagira kandi igihe mukaba muri mumeze neza kabisa ikintu cyose n'ikipe nziza mukaba mwayikiyeho watubwira ku ikipe ya cani n'abakinnyi uri kureba niba ubakurikirana urabona ari ikipe imeze gute ni ikipe nziza urebe ni abakinnyi babiri bavuye hanze gusa njyewe na Jacques abandi nibo bakina mu rugo uri ni ikipe nziza bafite ikipe nziza kabisa twanagera kure